ndi ku ishuri niga muri interina nyimara gukizwa naramara imyaka myinshi maze nk'imyaka ibiri niga mu wa gatanu naje twaje gutumira umukozi w'Imana ukomeye wenda ntago ndi buvuga izina rye yari akomeye kandi ari no muri ADPR urumva ko ntago abantu benshi bagombaga kumushidikanyaho yari umuvuga butumwa ukomeye mpuzamahanga ukuntu yari ameze bimwe mu byo navuga yazengurukaga isi yose agenda avuga ubutumwa igihugu cyose yageragamo Imana yari amubwiye ngo azakora amasengesho y'iminsi itatu ubundi ahita avuga ururimi rw'icyo gihugu umukozi Imana mbwira iby'ubutinganyi ndamubwira nti nagiye mpura nabo ibi n'ibi iyo mwuka nagiye mpangana nabo nkikizwa ariko ngenda munesha mu izina rya Yesu arambwira nanone ndashaka kuzagusura ubwo urumva nibyo yashakaga gukora arangije aransura ma mu rugo baduha icyumba nabaga mu rugo tuba mu rugo nyine bisanzwe mu kuba mu rugo ndangije tujye tujya kuryama ninjoro abahungu turara twambaye ubusa n'abakobwa bashatse barara bambaye ubusa cyakoze bambaye mu kikopa nawe yambaye mu kikopa tukaryama akamfumbata nyine nagiye kubona mbona message kuri Instagram iyo message aranyandikira anyandikira mu cyongereza noneho ndangije warusanga mufite muri contact nago nayo nsanzwe mufite muri contact ikintu cyaje kunangaza ni kimwe nuko muri no mwinsi nari mfite icyifuzo cyo gusengera amafaranga bakunzi ba televiziyo imwe turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo muraho ni Serene inshuti yanyu umukunzi wanyu ubasuhuza turabakiriye rero mu kiganiro tugiye kugirana n'umukozi w'Imana hano muri studio z'Impuhwe TV yaraduhamagaye atubwira ko hari ibintu hari ubuhamya hari ijambo ry'Imana ashaka gusangiza abantu ndagira ngo rero tuganire nawe tumwumve twumve icyo atubwira ariko mbere yuko yibwira abantu na mbere yuko agira ikindi kintu akora ndagira ngo asenge Imana hanyuma rero tubone gutangira ikiganiro cyacu Uwiteka Imana ikomeye Imana ifite imbaraga Imana ishobora byose Imana yera Imana ikiranuka uri data wa twese mwiza kandi udukunda utwitaho tudakwiye uturengera igihe duhuye n'intambara n'amakuba turwanira intambara nyinshi tuzi nizo tutazi tugushimiye kubw'ibyo uhabwa icyubahiro uhereye ubu ndetse n'iteka ryose uyu mwanya dufasha akanya keza ko kuba imbere yawe kugira ngo tuvuge imirimo wagiye ukorera ubugingo bwacu ndetse no mu buzima bwacu busanzwe bwa buri munsi niyo mpamvu tukwinginze nyiringabo Imana ngo amaraso y'umwana wa Yesu Kristo yeze kamere zacu yeze intekerezo zacu kandi unkoze ikarajya kakumunwa nk'ibyo wakojeje Yesaya kumunwa nyiringabo Imana ndakwingize ngo ngembure abari wowe ugaragara icyubahiro cyawe kigaragare kandi akakanwa kanjye kavuge ibyo ushaka n'ibyo ushima umpindure umuyoboro wawe ubundi wivugire icyo ushaka kubwira ubwoko bwawe ndaheza imbaraga zose z'umwijima amajwi yose atavuga Imana ndacikesheje mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo ijwi ry'umwuka wera ijwi ritutse mu gihugu cyo mu ijuru ijwi riherekereje n'imbaraga z'Uwiteka abaregwa rikora imirimo ndetse n'ibitangaza ngaho rero turaguhamagaye kugira ngo utwigaragarize utwiyereke mu buhamya benshi babashe gukurikira buno buhamya b'abakunzi b'Impuhwe TV bugira abo bavana bugire naho bageza urakoze kugiye kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo amen amen murakoze cyane turabakiriye ni karibu hano ku Impuhwe TV Imana ibahe umugisha ndagira ngo dutangire tuganira muri bande ubundi muturutse hehe amazina yanjye nitwa Ndayisenga Shafi ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'umwana umwe ntuye Mageragere ndi umukristu usengera mu itorero rya ADPR umudugudu wa Nyarufunzo paruwasi ya Muganza ndi umukozi w'Imana umuvugabutumwa ikindi ndi n'umugenzi ugana mu ijuru ndumva ibyo kuko nakivuga muri make ya ruko nk'uko murakoze murakoze cyane Shafi uri umuvugabutumwa yivuze ngo uri umuvugabutumwa muri ADPR tumenyere ko harimo abavugabutumwa bahembwa n'itorero hakaba n'abavugabutumwa b'ubushake wowe uri umuvugabutumwa ukora mu kihe cyiciro
Undi nago ndumuvuga butumwa uri muri babandi basengewe na ADEPR abo ngabo ni nabo bakunda kwita ba mwarimu nibo bavuga butumwa ADEPR itakari nka bavuga butumwa ko barasengewe ngiye rero ndumuvuga butumwa wabihamagariwe kugira ngo mbwirize ijambo ry'Imana niwo muhamagaro wanje wahamagawe nande wahamagawe ryaje nahamagawe n'Uwiteka Imana mu gihugu cyo mwijuru nahamagawe mu mwaka wa 2013 umunsi nahamagarwaga ni nawo umunsi natangira kuvuga ijambo ry'Imana kandi ntibyari byoroshye nabashije kuvuga ijambo ry'Imana ndimo ndaburana n'abasilamu kuko nkuko mwabyumvise nitwa Shafi mu rugo n'abayisilamu nange ndi umuyisilamu nari umuyisilamu nyuma yaho nje gukizwa rero ntibakemera ndetse ntibanashima bababazwa nuko mvuye muri isilamu nkaba ngiye kuba umurokore bagenda bahamagara biro nasionale kubera igihugu muri isilamu hari ibintu biti imihazara cyangwa se ibiterane by'abasilamu n'abakristo n'abasilamu babikora bagamije kugira ngo bikururireho abakristo babayobye babazane mu idini yabo ibyo irabiro irishinzwe gutegura ibyo biterane yaje mu rugo igizwe n'abantu bagera muri batanu igizwe n'umuntu wahoze ari pasiteri abivamo aba umushehe igizwe n'undi wahoze ari umupadiri abivamo arangije aba umushehe aza n'abandi bavuga butumwa muri Islam w'abashehe batandukanye bize muri Arabia Saudite biga Bibiliya biga za theologies zigiye zitandukanye bagamije kugira ngo bajye bafata Bibiliya bayiburanishe n'abakristo babashe kubavana mu idini yabo bavane kuri Kristo bakoresheje ijambo ry'Imana nk'uko mwagiye mubibona nyine iyi Bibiliya ijambo ry'Imana hari benshi bayikoresha kubw'inyungu zabo cyangwa bakayikoresha kubwo kugira ngo babijyanishe babishayishe n'irari ryabo bafite muri bo n'abasilamu rero hari ukuntu basobanura Bibiliya ukumva barayizi cyane bazi inyuguti ariko ntibazi kwisobanura kuko isobanurwa n'umwuka wera kandi umwuka wera akaba atamwemera kandi bakaba batanamunsi naho rero burya abasilamu ntabwo bemera umwuka wera abasilamu ntabwo bemera umwuka wera nta n'ubwo narinzi ko batemera Yesu gusa na Yesu ntibamwemera kuko yuvuze ngo Yesu ni intumwa y'Imana umupfobeshe nawe utekereza intumwa dufite muri kino gihugu abantu bita intumwa dufite muri kino gihugu noneho bagiranye na Yesu urumva ukuntu ba apotre dufite ubupfobeze Yesu abarenze urwego rw'intumwa Yohana niwe wamuvuze neza aravuga ngo ni Imana yigize umuntu iza kuducungura ariko ibyo ngibyo bishikwa amaso yabo ariko bo ntibabize nyine n'umwuka wera ntibamwemera niyo muvuze bahita bumva ahubwo batazi ibyo uri muravuga ntibamureba ntibamwumva ntibakumva ijwi niyo mpamvu batamwemera nifuje yuko wenda dutangira ubuhamya nabanza ngasoma rino jambo kugira ngo ridufungurire ubuhamya ngiye kuvuga ni ijambo riboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka ibice 19 umurongo wa 42 haravuga ngo titi ravuga ngo Yesu aririra Yerusalemu 42 akavuga ngo uyu munsi nawe iyo umenya ibyaguhesha amahoro ariko noneho bihishwe amaso yawe niryo jambo nifuza ko tugenderaho mu buhamya kuko Yesu ahangaha ajya kuririra Yerusalemu no mu rwa Yerusalemu yarahageze amarira araza areba ukuntu abayuda bari kumwanga areba ukuntu abayuda batari kumwemera areba ukuntu atemerwa iwabo nk'uko yavuze ngo nta muhanuzi wemerwa iwabo arangije ngararira arangije niko kuvuga aya magambo ngo uyu munsi yabamenyaga icyaguhesha amahoro arangije arabanga ati ariko noneho ntabwo ubimenye kuko bishwa amaso yawe yego hari igihe rero umuntu aba akeneye amahoro hari igihe umuntu aba ashaka ikintu cyamuhesha amahoro akakibura akaba ari umupagani yarabuze amahoro muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no ku isi yose hari umubare munini ugenda ugaragara w'abantu biyahura umuntu ajya kwiyahura ari uko yabuze amahoro kwa makuza bariyahura ku ma televiziyo atandukanye bavuga ukuntu bishyira mu migozi no mu ikaritsiye iwacu hari imageragere baherutse kwiyahura umugabo ejo bundi aherutse kwishyira mu kagozi yica n'umwana we nta kindi cyabiteye ni ukubura amahoro Yesu rero avuga ati uyu munsi iyaba wamenyaga
icyaguhesha amahoro ngariko noneho gihishwe amaso yawe ndagira ngo mbwire abantu bakurikiye mu TV yuko kugira ngo umenye Kristo kugira ngo usobanukirwe Kristo nurangiza umukurikire nuko amaso yawe aba amaso yawe yakozweho ugatangira kugira iyindi yerekwa umwuka wera bibira tubwira ngo nzabohereza umwuka wera numufasha azabasha kwemeza bisi iby'ibyaha byawe umwuka wera rero atagukozeho nushobora kumva ijambo ry'Uwiteka ngo nurangize umwizera ndasenga rero ninginga Imana muri kano kanya kugira ngo ibyo ngiye kuvuga ntibihishwe amaso y'abantu badukurikiye ahubwo babashe amaso yabaheze babashe kubona kugira neza kw'Imana n'imirimo y'Imana Shafi murakoze cyane ku ijambo mu dusomeye ndagira ngo tuganire umpamagara ndetse tuvugana no kuri telefone nkubaza ntese ubwo buhamya ushaka gutanga nubohe niki wambwiye ibintu bya Illuminati uvuga kuri Illuminati mwandikirana yakwandikiye bagusabye kujya muri Illuminati ibintu nk'ibyo ngibyo ubuhamya bwawe ndumva wenda uzaza undi munsi ubutange uko wakijijwe uko wakiriye Kristo uva mu Bisilamu ukajya mu barokore ariko ndagira ngo duhe ubwo buhamya bujyanye n'ibintu bya Illuminati nibiki nago nabyumvishije neza ukuntu mukorana na Illuminati kundi umwandikirana cyangwa se kundi mwakoranye gutyo sinzi nyine ukuraza kubitubwira mu buhamya bwawe neza okay murakoze ndabanza gushimira Impuhwe TV kwikaze yampaye kubera yuko nibyigiciro kandi kuba ndi hano nishimwe rikomeye cyane ku mutima wanjye kuko nta kuntu za YouTube channel zajya zirirwaho abantu bavuga ibintu wenda biterekeranye bamamaza wenda bapfumo akamaza ibintu bigiye bitandukanye none umuntu ushaka kwamamaza Kristo no kugira ngo umuntu avuge imirimo y'Uwiteka abure umwanya ubwo rero muri abakozi b'Imana ndabashimiye kubwo ikaze mwamaye yego ikindi navuga ku buhamya bwa Illuminati wenda nkuko soyo gatoya ntago nkorana nayo nta nubwo wenda nkunda kugirana irindi mishyikirano yayo mu bundi buryo runaka ahubwo nuko muri no minsi umwuka wa Illuminati uri gutera cyane ngira ngo singe ngenyine ahubwo hari nabandi bantu benshi bakorana nayo bagiye batandukanye hari ababyemeye hari nababyanze ikindi kintu nabwira abantu badukurikiye Impuhwe TV nuko Illuminati wenda sinawinjiramo cyane ngo mvuge ngo numujyango meze gucya na gucya kuko siwe naje kwamamaza ariko ndabikubwira ndabivugaho ibyo nzi Illuminati muri rusange abanyacyubahiro bakomeye kuri nosi biragoye ko waba umunyacyubahiro ukomeye ngo umuherwe ku isi yose udakorana na Illuminati biragoye nanone kuba waba umuvugabutumwa ukomeye w'ikirangirire ngo wemerwe n'isi yose n'ibivuga n'ibihugu byinshi bitandukanye utari muri Illuminati impamvu nuko akenshi kugira ngo wemerwe ku isi yose hari inzitizi ugenda uhura nayo mu murimo urugero muri kino muri no minsi urabona ejo bundi president Joe Biden atorwa mu bintu yavuze agomba gukora yavuze uburyo yavuze uburyo nyina azashyiramo imbaraga mu bintu bijyanye no ku bino bintu by'imihindagurikire y'ikirere kazabibungabunga hari inama yigeze kuba papa yakoresheje bavuga uburyo bazashyiramo imbaraga ukuntu bazafata umunsi umwe wo gusenga bagira umunsi umwe amadini yose yo ku isi yose abo umunsi umwe bagamije kugira ngo imirimo yose igireka gukorwa inganda zikora ibitwaro bya kirimbuzi inganda zikora ibintu bikomeye bihambaye bituma ikangizo k'izuba gacikagurika kugira ngo umunsi nibura umwe wo gusenga inganda zibe zitakoze zifunge umunsi ikirere gihumeke akayaga kaze babungabunge ikirere gutyo ni nayo mpamvu mu Rwanda ubona agenda haza zino modoka zikoresha amashanyarazi barenda kuzizana kugira ngo bareke guhumanya ikirere noneho kuba waba umuvuga butumwe ukomeye ku isi yose ikakwemera abantu bose bakakwemera hari inzitizi zizaza nko mu bapasiteri hari ibintu byaje bya ndakubwira ko mu minsi iri imbere igiye kuza uzajya ujya gusezerana mu rusengero haza itegeko yuko ugomba kujya usinana n'umuntu kontra n'umukobwa mugiye kubana waba utabyemeye pasiteri ntagusezeranye
noneho niba utabyemeye ko wasinyana n'umukobwa kontara kubera ko wemera ijambo ry'Imana n'umupastoro icyo gihe itorero ryawe bazarirwanya kugira ngo itorero ryawe ryemerwe aho ngaho no kugira ngo itorero ryawe ku isi yose rigire ijambo muri Amerika rigire ijambo ahantu hose rigire ijambo nuko uzaba wemera izo condition Amerika ishyiraho cyangwa se isi guhereza nk'abana b'Imana cyangwa se abapasiteri cyangwa se abavuga butumwa bagaburi bya Kristo bari mu murongo neza hari akarengane runaka tushobora kuzacamo mu minsi iri imbere bitewe n'ahantu isi ibirimo kugana bo bigaragaza nk'abantu babashaka kugira ngo bakemure ikibazo cy'abantu bakavuga bati niba umugore n'umugabo babana bakicana bivuze ngo impamvu babana bakicana nuko basezeranye kuzabana karamata nitubashyiraho kubana kuri kontra bakabana igihe gito bagatandukana burayeho byaranatangiye muri Afrika aho bizaba ari bishyashya bikaza bikabitegeko hari ngiye umuntu ashobora kwibaza ngo ntago bizashoboka ariko tugomba kumenya kandi tugatekereza yuko abaperezida bashyirwa kenshi muri Afrika no mu Afrika no ajya atandukanye turacyari muri koloniza abazungu bagenda niwe bafite imbaraga zo kuvuga ati kubera inkunga baduhereza badutegeka nibyo bashaka umuperezida rero ushobora kwanga ko ibyo bintu bigera mu gihugu cye nawe nabwo yagomeza kuba perezida none n'umupasteur nawe ushobora kwanga ko yakora ibyo bintu binyuranyije na Illuminati nawe ntashobora kwemerwa ni nayo mpamvu igihe tugezemo ni igihe Bibiliya iratubwira ngo wasiwe ugushyigisano kuko Satani akumanukiye nk'umurabyo kandi afite umujinya mwinshi cyane kubera yuko azi ko igihe cye afite ari gitoya ariko abana b'Imana itorero ry'Imana turi gukora tujenjetse turi gukora dusinziriye turi gukora dufite ubutesi bwinshi cyane abantu benshi bumva yuko kuba uri umukristo aho ukumva yuko ari ukudamarara ari ukugira neza ari ukugira vewe utari ukugira kubaho neza ukagira amataje ibyo ngibyo bakumva ko gukizwa intego ya Kristo kugira ngo aze gupfa ku musaraba amena amaraso ye bakumva ko Kristo yaje kuducungura kugira ngo tubeho neza mu isi nyamara ubwami bwa Kristo ntago ari ubungubu bwo kubaho neza mu isi kuko iyaba ari ukubaho neza tukabaho neza mu isi abantu bari kuba bafite agakiza abambere ni ba Bill Gates nabo bakire bakomeye kubera yuko bafite ibintu twirwa dufata ni nayo mpamvu nivuga abantu wenda abantu babwiriza ivuga butumwa ry'amafaranga n'ibintu biho kundisha abantu iby'isi bo ntakarengane bashobora kuzahura nawo ariko abantu bavuga Kristo wabambwe mu minsi imbere na za channel za YouTube ziyoboka mana zivuga ijambo ry'ukuri nazo zizagenda zifunga kubera iki barashaka kugira ngo bahindure Bibiliya bayishyire mwagiye mwumva ukuntu haje n'inkweto ya Illuminati inkweto ivuga ubutumwa bwiza niba ari ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ariko inkweto ivuga nakazi inkweto ya Satani ni ubutumwa bwiza bwa Satani uyu munsi haje inkweto ariko ejo ashobora kuzaza n'ingofero ari ivuga gakiza abantu uyu munsi tuvugana hari abantu barahiriye ko bagomba gukorera Satani mpaka bapfuye bagatanga ubugingo bwabo reka tuganire cyane kuri ziriya message zawe niba ariyo centre y'ikiganiro turabizi nibyo koko tuganire cyane kuri ziriya message zawe nyine wandikiranye n'uriya muntu wita ngo ni Illuminati sira wahaye uyu cameraman byagenze bite byaje gute mwahuriye he mwamenyanye gute byagenze gute kugira ngo mwandikirane tugiye kuri izo message cyangwa se n'ukuntu Illuminati yifuje kuba ko mba umumambure wayo ntago ari ibintu ni ibintu ejo bundi byabaye mu kwezi kwa gatatu mu kwezi kwa gatatu gushize ni muri no corona ariko ntago ari ubwa mbere byari bibaye reka mbihere bwa mbere biba bwa mbere biba kugira ngo bibe naje guhura na ndi ku ishuri niga muri interina nyimara gukizwa naramara imyaka myinshi maze nk'imyaka 2 niga mu wa gatanu naje twaje gutumira umukozi w'Imana ukomeye wenda nago ndi buvuga izina rye yarakomeye kandi ari no muri ADPR urumva ko ntago abantu benshi bagombaga kumushidikanya yari umuvuga butumwa ukomeye mpuzamahanga ukuntu yari ameze bimwe mu byo navuga yazengurukaga isi yose agenda avuga ubutumwa igihugu cyose yageragamo Imana yari mu bwenge azakora amasengesho y'iminsi itatu ubundi ahita avuga ururimi rw'icyo gihugu niba ari mu Bushinwa akavuga igishinwa niba ari mu Bufaransa akavuga igifaransa niba ari mu Buhinde akavuga igihinde ahantu hose ageze akavuga ururimi rw'icyo gihugu urumva ko yari akomeye mu buhanuzi yahanuraga yari wa muntu uhanura imitingi ikaza niba kubisa akaguru gucya hasi inkuta zose zikanyeganyega umuntu rero ufata isi akayinyeganyeza imbaraga bafite ntago ziba ari izahangaha hafi noneho yari wa muntu uvuga Yesu neza
neza cyane kandi akamusobanura afite yerekwa nk'irya Danieli. Ni umuntu utari bushidikanye ariko mu byukuri nubwo yari ameza cyo ntago yari afite umwuka uranaga ari wamukoreshaga. Yakoreshwaga n'imbaraga z'imyuka mibi za Illuminati. Ndaza kugusobanura neza ukuntu arizo yakoreshaga babwire n'ukuntu. Babwire n'ukuntu nawe. Kandi wenda wasanga nuba kiyobye abantu benshi. wenda ntago kiyobye abantu benshi kuko nyuma nyimara kubivumbura nasenze Imana ndavuga ati semana. Uyu muntu ko akora umurimo w'Imana muri ADPR ko afatwa nk'umuntu wibashye kazenguruka iburayi hose avuga Yesu na umuntu ukomeye cyane noneho avuga ni kuki wamugiriye ibanga kugeza uyu munsi kuki utamutamaje ngo mushyire hanze noneho ndibaza ndavuga ni kubera yuko Imana yamugiriye ibanga ikanga kumutamaza nange uyu muntu nago namutamaza bikamera nk'ahandi Dawidi nawe yabonye okazio yo kwica Sauli ariko ntiyamwica aravuga ngo biragatsindwa kwica umuntu witeka yimikishije iki amavuta ariko nange ndavuga ni nago namutamaza cyakoze amusengera isengesho ndavuga ni ngiye si mutamaje wowe ubwawe abari wowe uzamutamaza kuko nshobora kumutamaza n'urugero ntibananyumve ntibanabyemere kubera yuko ari ngiye wabivuze kuko ibyo akora ngiye ntago nabikora isengesho ndavuga ni wowe uzamutamaze umushyire hanze kugira ngo adakomeza kuyobya abantu bawe ubwo rero naramusengeye ubu tuvugane Imana yaramutamaje Imana yaramutamaje reka mbanze mbabwire uko naje kumenya yuko akorana na Illuminati akorana n'uwo myuka mibi noneho twarahuye aransuhuza amaze kubwiriza twakunda usuhuza umuvuga butumwa amaze kubwiriza umukora mu ntoki ahita mbwira ati bite mukozi w'Imana ndibaza se mukozi w'Imana uyu muntu abwiye n'iki kandi umukozi w'Imana katanze urumva yari afite yerekwa y'uko gukora mu ntoki gatawe akurura n'ibyawe byose noneho ndamubanze se ninde kubiye kandi umukozi w'Imana kugira ngo mwibarishweho numva arambwira ati Imana niko imbwiye ndamubwira okay ni byiza turanje turatandukana tugeze hanze ahitanyaka nimero za telefone itekereza umuntu umwe ngukomeye kugira ngo anyake nimero za telefone ndi umunyeshuri niga mu wa gatanu ndavuga ningize amahirwe nyimara gukizwa nabwiye Imana ningiye gukizwa umunyarwanda yaravuze ngo umbwire uwo mugendana nkubwire umuriwe mbwira Imana nari komana kubera yuko nifuza kugera ku rwego rukomeye nifuza no kugukorera uzama inshuti z'abakozi b'Imana bakomeye na n'uyu munsi hari abantu bifuza kugira inshuti z'abakozi b'Imana bakomeye ariko ikibazo ni kimwe hari igihe udashobora kubatandukanya utari wabimenya ugapfa kugira ngo umuntu wese uvuga Yesu ukora n'ibitangaza ni umukozi w'Imana Imana ijambo yambwiye inshuro zirenze 20 yarambwiraga ngo ibyera byose samata nibirabajyana byose ntago ari zahabu ishaka kunyumvisha yuko abo ndi kubona bameze nk'abakozi b'Imana abo ndi kubona nifuza kuba inshuti nazo nubwo bera ariko ntago ari abakozi bayo iryo jambo rero ntago nigeze nyumva nibwo yahise ambwira ati uwo mugabo arambwira ngo arambwira ati bite mukozi w'Imana anyaka nimero za telefone akajya amumagara buri gihe uko uzi umuhungu atretana n'umukobwa akamara waramutse ute wariye ugiye kurya iki waryamye wiri gute buri munsi ukweze kurinda gushira mbaza gutyo ndibaza se uyu muntu umpamagara gutya uyu muntu yimeze gutya bitebye nyuma yaho nibwo yazaga kunganiriza ibintu bijyanye n'ubutinganyi ubutinganyi tegeze umukozi w'Imana ngo noneho ngira ngo wenda nokubimbazaho gucyo gusa ni ibintu bisanzwe ndavuga ni ibyo bintu nagiye mpura n'abatinganyi ibintu bya bitandukanye abatinganyi barahari mu mainterina babarimo mu magereza babarimo baba barimo mu banyeshuri baba baranduye umuntu ugasanga ni umutinganyi umuntu akasanga ni umuhungu abonye umuhungu mugenzi we ngo nguteye neza ngo uyu muhungu ateye neza ukibaza umuhungu uvuga undi muhungu mugenzi we ngo ateye neza ukumva ni ikibazo nigeze kujyana kubikuza muri mobile money umuntu acuzaga mobile money arambwira ati amuhaye telefone ngo yandikemo nimero abonamo ifoto yanjye arambwira ngo ni wowe Imana ndamugane ni ngewe ngo kusana Knowless Imana ngo kusana Knowless ndaje ntiyaje tuje ahita ambwira ngo Knowless ubahe ngo nzagusure mutima uhita umbwira uyu muntu umbwira ngo ndasana Knowless akaba ashaka no kunsura akaba atananzi tambona ko ari umutinganyi kandi urumva gatangira no kubikoreshwa hari ibintu biranga abatinganyi nibura muri abahungu bose ukabona umuhungu mugenzi arimo arakwikoreshwa nk'uko wakora ku mukobwa aragukora hiki aragushaka hiki ukabona umuhungu mugenzi arakubwiye ngo uri mwiza icyo ni ikimenyetso kigaragaza ko umuntu ari umutinganyi ukabona umuhungu mugenzi cyangwa umukobwa mugenzi ngo mwese muri abakobwa kubwira ngo uteye neza cyangwa ngo ngaragukunda ngo ndagukunda
akanda gahora bikubwira ndagukunda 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 niba umunda wanyeretse imirimo igaragaza ko umwundo kamfasha ariko ukareka kubirimba nk'uko waririmba ari umukobwa ukunda cyangwa umukobwa mugenzi ukunda umuhungu ukumva yakubona imoso zikamwica ukabona umukobwa mugenzi nawe uri umukobwa cyangwa uri umuhungu mwese muri abahungu akakureba icyoroshye n'umuntu wagukunze wakugira irari ibyo ni ibimenyetso bigenda biranga abatinganye nza kumenya rero umukozi w'Imana rero kubwira iby'ubutinganye umukozi w'Imana mbwira iby'ubutinganye ndamubwirana nagiye mura nabo ibi nibi yo mwuka nagiye mpangana nabo nyikizwa ariko ngenda munesha mu izina rya Yesu arambwira nanone ndashaka kuzagusura ubwo urumva nibyo yashakaga gukora arangije aransura mu rugo baduha icyumba nabaga mu rugo tuba mu rugo nyine bisanzwe mu kuba mu rugo ndangije tujye tujya kuryama ninjoro abahungu turara twambaye ubusa n'abakobwa bashatse barara bambaye ubusa cyakoze bambaye umucikopa nawe yambaye umucikopa tukaryama akamfumbata nyine abahungu bose bagapfuma hari ukuntu nyine uburyamanye n'umuntu ugahita umufumbata noneho kumfumbata nk'abantu mbona ni ibintu byoroshye ni ibintu bisanzwe noneho nakora gukinywa gusa nkumva nkabona nabwo yagize santime nkavuga ni ibisanzwe niko akunda umuhungu abyuka ashaka kunyara akabyuka nyine yagize santime wenda ariko akankoraho nyine nkagira ngo wenda arimo aransengera noneho niba ari uko yantinye kandi uzi ngo ni umuvuga butumwa uzi ngo ni umuvuga butumwa niba ari uko yantinye noneho ndangije ndavuga ngo ndabana ibisanzwe ndabana reka ndeke gutekereza ibindi by'ubutinganyi mwibeshyera wenda kuko ni umukozi w'Imana ngira amahirwe mbona burakeye murugo bara basiramu ba murugo wari umurokore we yarafite amavuta kuburyo asenga akavuga indimi ibintu byose bigakomeza ndamwana wibeshye uvuga indimi hano n'abasiramu batahita bagukubita ikintu cyaje kumenyesha ko ari umutinganyi suko yankoreye ubutinganyi ahubwo yasuye umuhungu w'inshuti yanjye ashaka kumukorera ubutinganyi noneho arantungura kuko abo muhungu yarampamagaye arambwira ati shafi ibintu wankoreye n'ibiki nise n'ibiki nagukoreye uriya muntu wanyuhereje uramuzi neza ndibaza kuko ikisumbaje ngo ndamuzi neza nimbwira nyine ndamuzi muzi nk'umukozi w'Imana nta kindi muzi arangije arambwira muzi ko yaragiye kumpeda man muzi ko yaragiye kumpeda ni gute se ni wapi ndamuganira n'ibishoboka bibeshye umukozi w'Imana ni yayanyuyemo mu cikopane yaragiye kwishyiramo neza byari byarangiye ndangije mbita musaba imbabazi umuhungu w'inshuti yanjye ndamuganira mbabarire ntabwo nari nzi ko ari umutinganyi ntabwo nari nzi ko ari ipede ahubwo nari nzi ko ari umukozi w'Imana mbita nibuka neza nsubije amaso inyuma nibuka ko nanjye yashatse kugira gute kubimworera kuko mu banya bwanjye nakinye ku ngufu njyaho kugira ngo ubundi hari ibyaha nshobora kwitabaza kurwana aho kugira ngo nyikore n'icyaha cy'ubusambanyi aho kugira ngo nyigwemo mbonye nda ahantu imbaraga z'umwuka wenda nyine nabuze uko mpava nshobora no gukoresha imbaraga z'umubiri icyo cyaha kugira ngo nyiveho nk'uko Yosefu yirukanse agata muka Potifari n'icyaha cy'ubutinganyi icyo rwose n'inguma hari nayo tera aho kugira ngo nyikore kuko ni icyaha kibabaza Imana cyatumye ihirimbura Sodoma na Gomora nkomeje aho ngaho ntatinze ukuntu maze kumenya ko ari umutinganyi mbita mbitekerezaho cyane nza kubihuza n'uko muri Eliminati iyo ukimara kuba umumambure wa Eliminati hari ikintu babanza kugutegeka intego ya Eliminati ya mbere ni ukugira ngo bakubuze umunezero wawe icyaka iyo kugira ngo bakubuze umunezero wawe bakubuze ibintu ushaka byose ibintu bigushimisha byose barabikwambura ariko ntago wambwiye aho mwahereye bwa mbere mugira na contact na Eliminati ndaza kuhagera aho nahereye uwo muntu n'uwundi utari uwo wa kabiri kuko igira abakozi benshi uwa mbere weho yari umuvuga butumwa ariko ntago yari umukozi muri ADPR umukozi umupastor umukozi nyine ukoramo yari umuvuga butumwa mpuzamahanga bano bavuga ubutumwa no hanze ni burayi hose bakorana n'ubushake atari abare n'umugore se n'aba nta mugore yari afite yaje kumushaka nyuma yaje kumushaka nyuma noneho ndaza kugera kuri uwo ngo wowe umuzungu wundi wowe wundi wakabiwe ni umuzungu ntago ari umunyarwanda ubwo urumva mbihere ndagira ngo mbihere kunuza kukuntu no mu banyarwanda afitemo abakozi kandi iyo minati ntabwo ari umuntu umwe ahubwo ni organization nyine ni ishyirahamwe ni umuryango runaka ugizwe n'abantu benshi bakomeye b'abahanga b'abanyabwenge b'abanyacyubahiro niyo mpamvu rero bafite amambura ku isi yose haba mu Rwanda no muri Afurika no ku isi yose nyuma maje kumenya ko ari umutinganyi nanjye ngiye kubabwira ibimenyetso bigaragaza umuntu ko akorana nyine kugira ngo ujye muri iyi minati babanza kugutegeka ko ugomba kuba umutinganyi nicyo kintu cya mbere babanza kugutegeka
ubwitabishaka niyo tabigira ubikora ku ngufu kandi ubikora ku gato nuko tubizi bibiliya tubwira ngo umujura ntazanwa n'ikindi uretse kwiba kwica ndetse no kurimbura ngariko ngiyeho nazanwe no kugira ngo zibone ubugingo kandi bwinshi Satani iyo ugiye kumukorera ikintu cy'ambere gukora no kwambura umunezero wawe akakwiba nyina kugira ngo akwibe nyuma yo kukwibaka kwica nyuma yo kukwica kazana kurimbura ukazabura ukazajya mu muriro utazima kukwiba kwambere rero no kutangira kugubira yuko ugomba gukora ubutinganyi areba ibintu Imana yanga agatangira kubigukoresha kugira ngo utangirane kugirana ikibazo n'Imana kugira ngo atangire kubona yuko umwizeye koko kandi uje kumukorera umukunze ndaguha amafaranga ndaguha icyubahiro ushaka ndaguha ibyo usaba byose ariko nange ibyo ngusaba ubinkoreje nuko nguko amasezerano natabakoze baragukontakse bati tujye kureba iminota nono kureba iminota uwo ngo wankontakse nyine w'umunyamerika ngira ngo message nayiberetse n'amafoto uwo ngo wankontakse ntago nari nziranye nawe ntago nari muzi nawe ntiyaranze nta nubwo ni mu friend wanjye kuri Instagram nta nahantu twari tuziranye wambiye ko hari ibibanziriza ibyo mu kwa gatatu ibibanziriza ibyo mu kwa gatatu nibyo wo mutinganye se wo oya ibibanziriza ibyo mu kwa gatatu muri corona nibwo nandikiwe n'uwo nguwo na iriminati ibya mbere byo nibyo uri abyura muvuga butumwa ariko nanone no mu bahe bwanje nta bintu bya eliminati yagusansibirije usatse we nabyo ahubwo narimbyibagiwe ahantu nari nsansibirije nari ndi kumwe nawe nyine arambwira ngo nutanguraho umugisha uzankuraho umuvumo arangije ndamubaza nti se wansobanuye iryo jambo arambwira ngo nuka gusobanurire none nyuma naje kumenya yuko kumukuraho umugisha kwari ukwemera gukoresha imbaraga ze yansabwaga kumpereza noneho kumukoraho nyine umuvumo no kwakoresha imbaraga se no kumukoraho umugisha kwari kumukatira natandukana nawe ni gute yabinsasibirije noneho nari ndahantu ndi kugenda niga mu ruhango kuri groupe scolaire ndangaburezi ndahantu bita mu gataka kuri station noneho numva ijwi rirambiye ngo uwo ngo uwo mugabo yitwa uwo mugabo nyine yarafite isezerano yuko agiye gupfa kubera yuko yararwaye kanseri agiye gupfa noneho iyi minota iramubwira ngo kugira ngo ugiye gupfa shaka umuntu usigira izo mbaraga ufite agusimbure noneho mu kumushaka ashobora kwenda yaramushakishije ahandi wenda runaka ariko nanjye yangezeho arambwira ngo atari yabimbwira nibwo numvishije ijwi rimbwira ngo wabwira mukozi w'Imana ugiye gupfa akaguhereza agatambaro nk'uko Eliya yagasigiye isi niko ijwi ryambwiye byange biko n'iryo jwi ryari rya Satani kuko Satani atumva amajwi yayo n'Imana ikavuga ikagira ijwi ryayo n'ijwi ry'amarangamutima noneho mu gihe nari nabikora mbwira ndamuhamagara kuri telefone yahise amuhamagara ntayi namuhamagara arambwira ngo nunyitwaraho neza nzaguha agatambaro nk'uko Eliya yagasigiye Elisa kuko nubundi ngiye gupfa ntago napfana zino mbaraga z'Imana ngo nzijyane yazitaga z'Imana numva nyine nago gusa umva ari kuvuga kari za Satani kandi avuga Yesu akamuvuga neza ikintu bari abantu babakorera Satani abo bakorera iminati se baba bavuga na Yesu biterwa na diplomate marimo umuntu yakwamamaza Yesu akanamamaza Satani koko biterwa na diplomate marimo noneho ushobora kumbaza ubundi hari ubwoko Imana na Satani birwana mu ijuru. Satani n'Imana birwana. Hari abamarayika bamwe bagiye ku cyiciro cya Satani, abandi bajya ku cyiciro cy'Imana, abandi barifata. Baravuga ngo twebwe na ruhande duhagazeho. Noneho mu gihe Imana inesheje Satani, yo isunitse abamarayika b'umwijima na Satani basunitse ku isi babirukanye mu rwobo. Abamarayika basigaye bifashe Imana yarababwiye ati kuko namwe mutagiye ku ruhande rwanjye n'umugenye no ku rwa Satani ndabirukanye mugende bo rero ntibamanutse ngo bajye kwa Satani bagiye kwa Satani Satani nawe yarabanze yaravuze ati nanjye mwanyanze ntago mbakoresha abo bamarayika bifashe bagumye mu kirere niyo myuka Paul yavuze ati tubangana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere ho mu ijuru abo bamarayika rero bo mu ijuru bo barakomeye abo ngaho bifashe barakomeye kuko bo nta cyaha bigeze bakora ariko kuko banze gukorana n'Imana bakanga gukorana na Satani niyo mpamvu bari aho ngaho mu kirere abo ngabo rero umuntu ukore nka kuri umuntu afatibuye bakajya mu butayu
agahirika nk'umugabo we cyangwa agahirika umuntu afitanye amakimbirane agasubizwa burya ntago ari Imana ibimusubije ni ya myuka yo mu kirere ibimusubije ababikoze mu izina rya Yesu ya myuka yo mu kirere yarangiza ikamusubiza rero ya myuka ni nayo yabarangiye genda wumva umuntu ukabona afite urusengero kumuntu ukabona ni pastor ukomeye runaka ariko akoresha umuntu none no murene minata nkomeje aho ngaho iminata irakwandikira iranyandikira nago nangumbwa kuna ansansibirije abinsansibiriza nyine ambwira ngo nzagwa gatambara n'unyitwaraho neza none ndavuga nti ntabangiza amahirwe ukamaye nyuma rero nibwo naje guhura nuko akoresha n'umwuka wa iminata yambwiye ibyo ngibyo mbere mbitananga izo mbaraga ze nanga gufata kwa gatambaro noneho tugiye kunyanyandikiye nagiye kubona mbona message kuri Instagram iyo message aranyandikira anyandikira mu cyongereza noneho ndangije warusanga mufite muri contact nago nayo nsanzwe mufite muri contact ikintu cyaje kunangaza ni kimwe nuko muri no mwinsi nari mfite icyifuzo cyo gusengera amafaranga nari mfite icyifuzo cyo gusengera amafaranga nayo nyine amafaranga cyane kuko mfite YouTube channel nyine yanjye kuri TV online ariko ugira YouTube channel yitwa kuri TV online mu kuba nyifite rero nifuzaga kugura ibikoresho nyine bindi bikomeye kuko nakoreshaga wende bitagise reka turebe uwakwandikiye hello mister please ndibaza ko namwe abadukurikiye ku Imwe TV muri gusoma iyi message ngo hello mister I'm pleased and honored that you follow me back. What I'm following the nawe, it's indeed a pleasure. One of them following the nawe Riminak. I was a conversation to Mark G. I'm going to now eat Kiriminat. Time to see the light is now. Don't lose this life opportunity. The Illuminati doors are now open for new members. I'm inviting you to join the Illuminati organization today to achieve wisdom, health, power, and what? Illuminati hano aragutumiye ngo uje muri Illuminati niyo message ya mbere. Aha, ariko warumufollowing. Ni kwa kundi nyine followinga abantu utaza bari bukapfa gufollowinga kugira ngo hano friend gusabisa utaza bari. Hari ukuntu following ugafunga n'ibida following. Ndabona ibiki ibintu by'imashini. Uyu ni wiri minati se? Uwo mugabo nyine ubona. Uyu nguyu ni wiri minati? Ni we nyine ni umwagenti wayo ntabwo ari wiri minati. Ntabwo ari minati igizwe n'abantu benshi. Ni umwagenti wayo. Ni umwagenti wayo. Na NTV. Aho ngaho nyine ni nk'ahantu aba yaragiye runaka. Nahise nifuza ngo nkurure menye uyu muntu unyandikiye ninde ifoto ye ni iyihe gusa yo yanyoreje murebye hasi muri message yayanditse aravuga ati ibintu mubwiye bitekerezeho nurangiza ufate umwanzuro uhita unyandikira kuri nimero ya WhatsApp muri Amerika yaguhaye nimero zaho our members enjoy special treatment we are now taking in new members if you are interested please contact us via WhatsApp for more information make your decision change your family and the living standard now noko ubwo nyina nyiza amezo nimero ya telefone kugira ngo mbitekerezeho fata umwanzuro nindangiza mwandikire ambwira izindi gahunda zikomerezaho nibwo rero nahise musubije namusubije rero muririmbyira yaririmbye ngo ndi umukristo w'ijana n'umuntu aravuga ngo ndi umukristo nzahora ndi wengeze kugupfa iryo jambo namwandikiye mbita musubiza gutyo ntago yongeye ariko buriya n'ubutashobora no kuzongera kuko ntabwo bajya bacika intege bahora bandwanya no mu gukizwa kwanjye n'ubundi ni imyuka mibi satani yashaka kuma imbaraga z'imyuka mubi zo muri kungufu wenda nzatanga ubuhamya wenda ningaruka nakinaga kungufu nyine n'imikino njya rugamba yo kurwana bashaka kuma imbaraga zidasanzwe zo muri Shaolin Temple ndazanga barambira kuguzanze tugiye kukwica none ndavuga no kugira ngo nzemere nemeye gupfa yego ndemera ndavuga ati ngiye gupfa mu gihe bagiye kunyica nibwo Yesu yanabaye ndi umusilamu ntamuzi ntamukorera arantabara niho nahise nyirizwa agukiza za mbaraga zawe anyiza za mbaraga za mbaraga nizashyira zizanyurwa zikomeza no kumiga maze no gukizwa ntago rero ari ikintu kiba kibaye umunsi umwe zikomeza zikoresha n'abakozi b'Imana bita abakozi b'Imana bavuga Yesu kandi babeshya zikoresha n'uwo ngo w'umwagenti yandika ya message kandi hagutyo zikoresha uburyo butandukanye kandi bahera bareba igihe urimo gikomeye ukeneye amafaranga akaba ari ngombwa bakavuga ati reka tumufatirane ikibazo arimo none tumufashe ikibazo arimo none tutanyana ariko tumutegeke ibyo agera gute ibyo akora ngayo nguko murakoze cyane turabyumvishije turabibona izi message
ariko nagira ngo tuzanasaba n'ikigisho natwa n'utsitayisira dusobanurire ni byiza koko ko abantu twirinda imyuka mibi iri gukora ariko ikora mu buryo butaboneka nko muri bano bantu bano bavuga butumwa ibyo byo nabyemera harimo nabantu ba Illuminati bagira gutse ariko buriya nkaba bakwandikira kuri Facebook n'abandi n'umuntu ashobora no kuyikora ukuzi cyangwa se nabo bahakazi n'abashaka kwiba n'abashaka kugira gute nabo bakigira gutya ngo ni za Illuminati ariko Illuminati buriya ntekereza ko bafite power ikomeye cyane ikorera ahubwo mu bantu tutabona sinzi niba nawe ari kubitekereza mu mbaraga tutabona mu mbaraga tutaruzi kuburyo nk'uwo wari wizeye ngo n'umukirisito ahubwo ushobora gusanga ari wubirimo ugasanga bavuga butumwa ubona ari bushobora gusanga babirimo ugasanga nabandi gutye kuko ntekereza ko ari super power iri mwisi igenda nyinirwanya abantu bizera Imana kandi barwanya gakiza abo ngabo niko numva mbitekerezaho ko inoze nabo ubwabo kurokrita gukora batapfa ku kuza gutya ngo bagende babwire uwo babonye wese ko wenda bafite ubundi buryo bakoramo ntabu hanga mbifiteho ubu birama idea yuko ninda nyizikiganiro ndasaba ntwana bitayisira akazadusobanurira Illuminati ni iki Illuminati ni iki bakora gute baje gute kuko singuciye wenda muno ze bandi fite kubibona mu buryo bw'umwoka ariko nkanje abantu gutya ngemba kuri social media inshuro nyinshi abantu baranyandikira urabona ko ndi umugore abantereta abagira gute nge nabanje no kujya nandikirwa n'ibintu by'ibigore byashyizeho ibifoto by'ibigore bikananereta ari ibigore ukabona ari ibindi biza ari bigabo byigize ibizungu nyamara ushobora no gusanga ari n'umwirabura washyizeho ifoto yatiriye kuri Google akayishyira kuri profile ye akigira umuzungu akigira gutya ugasanga yihindurije kubera iki kuko nyine abantu bameze nabi abantu n'abantu bashaka kugira ngo bakore amanyanga menshi kuri social media ariko Illuminati ni power nini ikomeye ikomeye kandi ifite controle twebwe abakristo tudasobanukiwe nabyo ni byiza cyane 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 nk'uwo mwuka wavuze w'ubutinganyi biri ababiri inyuma babishyiramo n'amafaranga menshi ibintu by'iterabwoba ibyihebe ibintu nk'ibyo babishyiramo abantu benshi cyane babijyamo Imana ishimwe rero ko yagukingire ariko twe kubipinga wasanga uyu Mark G ari intuzi reka turebe ikindi kuri Google ko tumubone no wamubukuye ikindi wenda yego ikindi wenda abantu bashobora kwibaza bati se Shafi ni muntu ki Illuminati yatekereza si ukuvuga ubundi Illuminati ntago itekereza ku muntu cyangwa se ntago ishaka umumambure ufite amafaranga kuko n'ubundi bigira ngo yamuhe cyo ni icyambere batanga y'ubuntu ntagara y'ubuntu baguha kondisiyo z'ibintu ugomba gukora ngumva nk'ibyo by'ubutinganyi niba nsanzwe nari umutinganyi kandi ndi kubutinganyi ngomba kujya bashobora no kuvuga uti ugomba kubishishikariza n'abandi tukaguha akazi wenda ko nawe ukajya ubishikariza abandi bashobora no kuvuga uti uzatanga ibitambo biterwa n'iki na kondisiyo baguhaye kandi buri muntu agira kondisiyo nk'iyundi bashobora no kuvuga uti niba uri umuhanzi ujya wiyambika ubusa uzara uri utwana batanga amafaranga abantu twese ko twajyayo Shafi amafaranga none se reka nkubwire se hari ikintu nakubwiye aba yashaka ari benshi ubu batarahaza abantu hari ikintu nakubwiye uzi n'abarokore bajyayo Yes, hari kimwe. Imana rimwe yigeze kumbwira nifuza amafaranga. Nayo ari mu mutima kuri muri bavuga. Ndavuga ni Imana aho ubukene bungeze noneho na Illuminati nabanze maya amafaranga nta na yemera. Mbivuga bica nikinira. Ariko nta nasenze mbivuga nikinira. Ngiye gusenga Imana ari nyishi. Irambwira ngo waguha iby'isi byose. Arangiza akakwa ntaguha ubugingo. Cyakumanuka mu kagarama. Aho dutuye cyane twaye dutuye kuko ngo wenda twahemutse umuntu wubakaga inzu nziza wese bavuga ko ajya kuzima aha twicaye twubaka iyi nzu
baravuze ngo wa mugore ngo ari rwobakishari ya ngugi kuzima ngiye kuzima sinzi nahantu baba niba ari yo namafaranga bazambire ngende nje kureba amafaranga ari yo ngiye kuyinzira kumurinya nago mvuze kari ku nago ugenda ngo bayaguhe uvuga nago ugenda ngo bayaguhe ngusangane bayaparitse nta kintu cya deploka amafaranga uko kishakiye ngiye niko mbitekereza wenda bizana wenda mu bantu ba simbyizera simbyi mu bantu bacengeye bagasoma neza bakamenya iminati kumbusha kurenzaho ngize niwe bazabigusobanura ikindi intego yawe ari mentalite shafin eh Umuvuga butumwa nanye numuvuga butumwa sibyo numva ari mentalite ziba mu bantu nago iri minati yabe abantu amafaranga ngo bagire bakomere babeho ahubwo abantu babaswe n'ibyaha none reka nkubaze muri bibiri reka nkubaze muri bibiri none hari ahantu Yesu amari mu butayu amaze gusenga amasengesho y'iminsi 40 akagiyagezwa na Satani hari amagambo bavuganye hari aho yamubwiye ngo nupfukama ukandame buriya bwami bwose ndabuguha ubuyobore intego ya iminati nuko upfuka mukayiramya ukimura imana ukaramya iminati yarangiza nayo ikaguhereza ubwami bivuze ngo ngo wabura ubwami bwose bisobanuye yuko iguhereza icyubahiro ushaka kandi icyo cyubahiro niho harimo n'amafaranga kandi ubwo urumva bitewe n'ibyo muvuganye regana none se niba ndi umukozi w'imana ndimuvuga butumwa wende kayibona wenda impano zange zari kuzakoreshereza umurimo w'imana nkabugirira akamaro imana nkagira akamaro Ini nayo Illuminati ikoresha igira ngo ikurure abantu mbabeshya ko ndi umukozi w'Imana mbajyana mu ijuru kandi nyamara hari imyuka ndi kugera gute ndi kugenda mashyiramo ubu uyu mutuvugana mu Rwanda hari abantu wajya kubwiriza udafite imbaraga ukaba wayitugwa no kuruhimbe ariko gihe cyo nari nkubwiye nyine Shafi si uko napinze ahubwo icyo nakubwiye Illuminati iramutse ihari itanga amafaranga nubona nko kuwaganira nayo n'ubu bivuze ku Imwe TV abantu bashobora kuvuga bati ko kwiriminati irahari biki itanga amafaranga wareba n'abadepute n'abaministri wabona dutonze umurongo twese tugiye gufata amafaranga hariya mubwire ngo iriminati nge numva ari ibintu birenze n'ibyo dutekereza bifite ukuntu bijuwa ari nka za mbaraga ziri mu ijambo ry'Imana ngo turwana n'imyuka y'ahantu ho mu kirere mwumva atari babantu baza bakangisha abantu ngo turagwa amafaranga ngo turaguhe iki amafaranga yo nkurikije ukuntu abantu bayashaka nuko bona abantu bose barara amajoro bayahiga ubu ngubu buri muntu wese abyuka ari yahiga ihari iri gutanga ayo mafaranga wabureba imirongo itonze nta nubwo umurongo wabuvana ukagera muri Tanzania nicyo kintu ngiye nashaka kongeraho ngo mbivuge ariko nacyo ubwo bimpaye igitekerezo cyuko nsaba Pastor Antoine Rutayisire niwe muhanga nizera muri iki gihugu muri ibi bintu bya gospel ibintu yigishije mbamona ko ari byiza ko ari ibintu bizima ndagira ngo mu byukuri tuzamusaba iki kiganiro kandi tumara kuganira nzongera ngo utumire nawe nakumenye noneho tuganire ku byo Pastor Antoine Rutayisire azaba yatubwiye murakoze cyane ndagira ngo rero dusoze kino kiganiro sinzi niba hari ikindi kintu mwabwira abantu wanavuze ko ufite channel yivuga butumwa ni byiza ko tujye duterana inkunga tukabamamariza namwe hanyuma mugashyira iyo channel yivuga butumwa uraza no kudukorera n'inyigisho icyigisho ubwirize hanyuma numara kubwiriza nabyo tubifate abantu be kumva ibya Illuminati gusa ngo nibyo byiyo usiga uduhaye n'ikibwiriza hanyuma murakoze cyane wabwira abantu kaba telefone zawe kababwira na channel yawe ahantu bazajya bagusanga kugira ngo bakurikirane ibibwirizwa byawe murakoze murakoze cyane nimero ya telefone yanjye ni 0782 51 85 52 channel yanjye nkoresha ni Ukuri TV online. Niko yitwa Ukuri TV online. Yego. Amazina yo nkoreshaho n'umundi nasanzwe ni Ndayisenga Shafi. Yego. Nayo ngayo amazina nkoresha. Sawa murakoze cyane Imana ibaho umugisha Shafi. Yesu akomeza guha umugisha kandi akomeza kurindire ubuhamya akurinde n'ibyo byose mu izina rya Yesu. Amen. Bye bye. Murakoze cyane Imana ibaho umugisha.